Nitwa Umulisa Christella, nkaba nkora muri Center of Excellence in Biodiversity and Natural Resource Management. Narangije bachelor's yanjye umwaka ushize, nirangiza mu mashyamba ndetse no kubungabunga ibidukikije, ubwo ni forestry and natural resource and natural conservation, sorry. Tukaba tuvuye muri field school yamaze icyumweru, aho twari turi kwiga kubaka ubushobozi mu bijyanye n'ubushakashatsi. Hanyuma ni program imaze imyaka itatu. Njyewe ubu ni ubwa kabiri nari nyigiyemo, umwaka ushize nayigiyemo, ubu ngubu bwari ubwa kabiri nyisubiyemo. Ikintu bidufasha n'ikintu bitwungura ni uko bigenda bidufasha mu kwidentifyinga cyangwa mu kumenya ubwoko bw'ibinyabuzima biboneka muri Nyungwe, kuko niho twakoreye iyo field study. Hanyuma ikindi bidufasha ni ugukolekitinga, ni ukusanya ayo ubwo bwoko bw'ibinyabuzima kugira ngo tubashe kubwigaho neza mu buryo bwo kongera research capacity. Niki wungukiyemo? Ikintu nungutsemo ni uko nabashije kumenya nyine uburyo bwo gukora research, niho ugenda wunguka uburyo bwinshi butandukanye, kuko hari aba expert batandukanye babimazemo igihe kinini. Bidufasha kugenda twunguka uburyo bwo kumenya kubasha gutandukanya ubwo bwoko butandukanye bw'ibinyabuzima. Icyo nungutse kumenya ni uko hari ubwoko bw'ibinyabuzima bubamo buboneka ahantu hamwe na hamwe, bikakubasha kukwereka wenda nimba ari igishanga runaka, nimba kimeze neza cyangwa nimba cyarangiritse. Ikindi nungutse ni uko hari ubwoko bushyashya bw'igikeri twabonye, cyari cyaramaze igihe kitaboneka, cyaherukaga kuboneka muri 2009, ariyo navuga ko ari result ikomeye twabonye muri uyu mwaka. Muri ubwo bushakashatsi bwanyu waruvuze ngo mwabonye ibikeri, ubundi ni ubwo bushakashatsi mu gushaka izo nyamaswa rimwe na rimwe ziba zitakiboneka, wabonye bukorwa bute? Ni ugufata inkoni mukavumbura inyamaswa mujya mu byondo bikorwa bitaho muri Nyungwe, mwabigenje mute? Dukoresha uburyo butandukanye. Nk'iyo turi gushakisha ibikeri, akenshi tujye twegera ahantu hari amazi, kuko n'ibintu ntibiboneka ahantu hahehereye. Akenshi tugenda hari amoko atandukanye, buri bwoko bugira aho buboneka, ahandi budashobora kuba bwaboneka. Hari uboneka mu mazi, rero twagiye tubonamo ubwoko butandukanye bwazo. Hari iziboneka mu biti, hari iziboneka mu bitoki. Rero ukoresha uburyo butandukanye bitewe n'aho ugiye kuyishaka. Nimba ari mu mazi, dufite neti dukoresha ni nka ko kurobesha. Kuko hari ibikeri bitajya bisohoka mu mazi, bigoma mu mazi no mu imbere, ubungore kugira ngo ubashe kubibona ni ukoresha iyo neti ukabikuramo nyine ukabasha kubibona. Ikindi nanone, nimba ari mu biti cyangwa wenda muri mu duhuru nyine, ubwo ni shrubs, ni ukugenda ukarebamo mu imbere. Aho ngaho niho kare umuyobozi wacu ari gupresentinga yavuze yuko ari active search, ni ukugenda nyine ugakoresha uburyo bwose ukarebamo neza, ukitegereza, ukabona ko icyo kinyabuzima uri gushaka uruze kukibonamo. Ikindi nanone ku bikeri, ikintu tujya dukoresha metode yitwa bioacoustic sampling, ikoreshwa nimugoroba, kuko nyine ibikeri akenshi niyo masaha biba biri very active. Mujya mubyumvanye ahantu abantu baturiye hafi y'ibishanga bashobora kumva biri guhamagara, akenshi biba biri guhamagara kugira ngo bibashe kubona bigenzi byabyo. Rero dukoresha icyo gihe kugira ngo tubashe kumenya aho biherereye, tubashe kubigeraho, tubashe no kubibona. Ari nabwo uburyo twakoresheje kugira ngo tubashe kubona ubwo bwoko bwari bwarabuze. Mpereye nk'uko isi ubikomozaho kuvuga ko ari financial means, ni ibintu bisaba amafaranga cyane, biragoye nyine financially gukora research igihe nyine nk'ubu ngubu biratworohera ko tuba turi muri center, ariko nyine bisaba amafaranga, bikenera equipments, bikenera zitandukanye, niba ari gukora nijoro hari amatoroshi akenerwa, hari boots, hari ibikoresho byinshi ukenera kugira ngo ubashe gukora research. Rero financially ni ibintu biba bigoye. Nanone nyine nk'umukobwa ni ibintu bigoye, kuko nimba ndi muri team ya amphibians na reptiles, akenshi hari igihe dukora mu ijoro, hari ukuntu nyine twitinya tukavuga ngo mu ijoro hateye ubwoba, cyangwa nimba wenda ari imisozi turi kugendamo kuvuga ngo kuzamuka biragoye, biravuna cyane. Rero navuga ko ari izo mbogamizi ziba zirimo, ariko nyine nta kigoye cyane, birashoboka. Ntabwo narangije bachelor's yanjye umwaka ushize, nirangiza mu mashyamba ndetse no kubungabunga ibidukikije, ubwo ni forestry and natural resource and natural conservation, sorry. Ubu ngubu rero ntabwo ndi kwiga, ndikora professional internship muri Center of Excellence in Biodiversity. Ikintu navuga cyangombwa ni uko wamenya ni uko ibikeri ari ibintu bikoreshwa, ari ikintu cyangombwa, kuko kibasha kwerekana
navuga ko ari status sinzi ikinyarwanda nabishyiramo muranyihanganira status y'ibishanga kuko nyine imiterere buzima bw'ibishanga ego kuko nyine uko hari ubwoko bw'ibikeri biboneka mu gishanga ikabashaje kukwereka ko icyo gishanga ahantu kiri nyine uburyo kirimo cyangiritse hakabasha bigafasha kugira ngo hafatwe ingamba cyo kugira ngo icyo gishanga bashe kukibungabunga neza uko tubizi muri food web cyangwa wenda ubwo mu bindi binyabuzima bikeneye kuko nk'inzoka zikenera kurya kandi iyo zire zirya ibikeri rero bigatuma nyine iyo web ikomeza kubaho nyine kimwe kikarya ikindi bigakomeza kubaho ibikeri suko icyo nabwo wenda bya biri surprising cyangwa biratunguranye ko ugiye kureba akandi kantu nabwo wenda abantu batazi kubikeri nuko udukeri duto cyane ariko dukunda kuba duhamagara cyane dufite amajwi maremare kurusha ibikeri binini cyane ariko nyine iyo biri guhamagara nabi babigira ngo bibashe kumetinga ni kugira ngo akenshi ibikeri bihamagara ibigabo ibigore ntabwo bijya bigahamagara rero ni kugira ngo bibashe gukolinga females kugira ngo zize bibashe kumetinga bibashe kureproducing nibwo buryo bikoresha kugira ngo bibashe guhamagara kimwe aho kiri n'ikindi kikibone bibashe kumetinga muvuye mu bushakashatsi ngira ngo mu byo wavuze right umwaza mu byo wavuze ko buhenze buragoye abanyarwanda benshi bakora ubushakashatsi abanyeshuri bararangije kaminuza bagakora ubushakashatsi namwe mukora muri Center of Excellence mu bijyanye na internship n'ibindi mukora ubushakashatsi ariko abaturage ntibabubona wenda n'ubu muvuye gukora mugiye kububika ubona ari iki cyakorwa nk'umunyeshuri wabonye imvune ziboneka mu bushakashatsi kugira ngo ibyavuyemo bigere kuri benshi rwanda rukuriye gusobanukirwa rukuriye kumenya amakuru birugere ubona byakorwa bite muri uru rwanda ko bwinshi bavuga ko bubikwa navuga ko research capacity cyangwa research mu rwanda atari ikintu kiri hejuru cyane rero ntekereza ko wenda ari nk'uruhare rwa leta mu kugira ngo babashe gushishikariza abantu mu kumenya ko research hari kandi ko hariho research gap hari research gap kugira ngo ibashe gukorwa n'abantu babashe kumenya akamaro ka research ikintu navuga ni uko ibikeri byose birimo hari ibikeri bigira ubumara ariko amakuru meza ni uko mu rwanda nta gikeri na kimwe kigira ubumara kihari ibikeri byose bihari biri harmless nta kintu na kimwe bishobora gutwara umuntu wabikoraho kuko nyine nk'uko tuba tubikuraho duhura nabyo kenshi tukabifata mu ntoki ariko nta kibazo na kimwe tujya tugira rero ibyiza ni uko umuntu ahuye nacyo ntagihohotera akakereka kikigendera ko nta kintu kibi gishobora gutera umuntu urakoze